Muri Nibature y'uyu munsi, ijambo ry'Imana mu Baheburayo ibice 12 umurongo wa 2 haravuze ngo dutumbire Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyite ku isoni zabo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Tugiye kuririmbira hamwe indirimbo Ndegera umusaraba ya 21. uwo munsi Uwiteka atwegereza umusaraba we, twegere umusaraba wa Kristo duhabwe gukira. Ndagushimira cyane we wahisemo kubana nanjye muri gahunda ya Nibature. Ni ukuri tumaranye igihe kitari gito. Imana yaragushoboje kandi nanjye Imana yaranshoboje. Dukomeze gusabirana kugira ngo ino gahunda izabe nziza kurushaho. Ndagira ngo ngusabe niba hari igitekerezo watanga muri iyi gahunda, niba hari icyifuzo cyangwa niba hari ubwunganizi wabasha gutanga, ucyandike muri comment kugira ngo ubutaha ibintu byacu bizarushaho kuba byiza, Imana yacu izahabwa icyubahiro. Ndegera umusaraba naniwe nkenye mpumye, singira icyo nitaho, bose nshaka gukizwa, amina kwizigira, mukiza wanjye mwiza, nicuza imbere yawe, Mwami Yesu unkiza ubu. Nakwifujije kera njyambabazwa n'ibyaha, Yesu ambwira neza ati ngukize ibicumuro, Mwami ndakwizigira, mukiza wanjye mwiza, nicuza imbere yawe, Mwami Yesu unkiza ubu. Ubu ndakwihereje, simbuzwa n'iby'isi, uwawe rwose Mwami, nguhaye byanjye byose, Mwami ndakwizigira, mukiza wanjye mwiza, nicuza imbere yawe, Mwami Yesu unkiza ubu. Niringira ibyo uvuga, wamviriye amaraso, nicuza imbere yawe, wambanwe n'umukiza, Mwami ndakwizigira, mukiza wanjye mwiza, nicuza imbere yawe, Mwami Yesu unkiza ubu. Nezezwa nuko nkize, Yesu ni unkomeza, nta nenge sigaranye, mbambanwe n'umukiza, Mwami ndakwizigira, mukiza wanjye mwiza, nicuza imbere yawe, Mwami Yesu unkiza ubu. Urakoze Mwami w'amahoro, urakoze Mana y'icyubahiro, urakoze mukunzi wacu mwiza w'icyubahiro. Tugushimiye iby'urukundo rwinshi rwabanye natwe, tugushimiye iby'umusaraba wawe waducunguye ukaduhesha agakiza, rw'icyubahiro. Databuja udukunda,
Twongeye turamutse mu gitondo cy'umugisha, twegereza umusaraba wawe. Umusaraba wawe tube bugufi, utwiringize ibyo kunesha, dukize icyaha gisa nacyo, kugira ngo uno munsi dutangiye umugisha, utugenderere, dukoreshe ibyo ushima ushaka bibera ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.